nziza kuri mwese mwese mu kwica BTN TV muri aya masaha y'umwe twageze amakuru akabara amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi izikurikira. Ambasade y'u Rwanda muri Kenya yohereje umudiplomate muri Kenya aheruka gupfira umunyarwanda witwa Rubayita, bivugwa ko yishwe na mugenzi wa muzizi inkumi bari bamaze igihe bari mu rukundo. Naho umugabo w'imyaka 40 y'amavuko witwa Urushake Vena yapfiriye muri gare abagenzi bategeramo imodoka Muhanga. Hanze y'u Rwanda turaze kubabwira ko mu majyaruguru ya Chad hari inyeshyamba ziri kotsa igitutu ubutegetsi bwa perezida Mahamat Idriss Deby Itno zishaka kumutera kudeta. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola nkabandi kumwe na Yves ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Dutangira n'amakuru twabateguriye. Ambasade y'u Rwanda muri Kenya yohereje umudiplomate mu mujyi witwa Iten muri Kenya aheruka gupfira umunyarwanda Rubayita w'imyaka 34 bivugwa ko yishwe na mugenzi we amuzizi inkumi bari bamaze igihe bari mu rukundo. N'urupfu rwabaye kwa gatanu tariki ya 18 Kanama mu mujyi muto wa Iten ahantu hasanzwe hazwiho gukorerwa imyitozo ku basiganwa ku maguru. Kugeza iperereza rirakomeje ariko ibitangazamakuru byo muri Kenya bivuga ko urupfu rwe rwabanjirijwe no gushyamirana n'umukinnyi nawe usiganwa ku maguru mu gihugu cya Kenya. Polisi yo muri Kenya ivuga ko n'uwo mukobwa w'imyaka 28 bariho basubiranye urukundo rwabo, ariko ibyo biba uriya musore Duncan Kamara bikekwa ko nawe yarakundanaga n'uyu mukobwa. Ubwo Rubayita yari yasuye uwo mukobwa kuwa kane, polisi ivuga ko Kamara na Rubayita barwanye maze uwo munyakenya agasigasira agarambaraye ku nzira akajya gutanga ikirego kuri polisi ko yasagariwe. The New Times dukesha inkuru yatangaje ko ifite amakuru yizewe yahawe n'umwe mu bakora muri ambasade ko bari gukora igenzura ku rupfu rwa Rubayita, ndetse ko hari umudiplomate wagiye habereye iyo nsanganya na amasaha atandatu uvuye mu rwa mukuru wa Nairobi. Andi makuru avuga ko ambasade yatangiye kuvugana n'abagize umuryango wa nyakwigendera kugira ngo harebwe uko bafashwa gushyingura. Uyu Rubayita w'imyaka 34 yari umukinnyi wiruka metero 5,000, 10,000 ndetse n'igice cya marato, ni ukuvuga ibirometero 21, ahagararira u Rwanda aho yagiye yitabira amarushanwa atandukanye muri Uganda ndetse no mu Butaliyani. Mu kwezi kwa Kamena uyu mwaka nabwo yaherukaga kwiruka igice cya marato hakoresheje isaha imwe 1:35:38 mu isiganwa rya Kigali International Peace Marathon aho yabaye wa 13. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye. Abaturage batishoboye bo mu murenge wa Cyanika wo mu karere ka Burera bari barahawe imirimo, kuri ubu barataka inzara ni nyuma yo kumara amezi agera kuri 7 bakora ariko kandi ntibahembwe. Imbyo kwa ubuyobozi bw'akarere ka Burera nabwo bwemeza ko ikibazo cyabaye ariko kandi bagiye kubikurikirana kugira ngo bitarenze icyumweru kimwe aba baturage be bahawe amafaranga yabo. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze Gaston Irembere. Aba ni abaturage bo mu murenge wa Cyanika w'akarere ka Burera mu majwi atera hejuru bavuga ko bamaze amezi asaga 6 bakora ariko badahimbwa. Tuganira nabo bagarutse ku buzima bubi babayemo ndetse n'ibibazo bahanganye nabyo nyuma yo kumara icyo gihe cyose bakora ariko ntibahembwe. Dukoraga muri jubugiration tugeje ibihumbi 270 twabuze na mituweli, abana babuze n'inkweto zo kujyana ku ishuri, umudari gura twishe. Ikibazo dufite nuko kuba twarakoze ntibaduhembe, bari baratwijeje ngo jaja baraduhemba buri senkene, isenkene yagera ntibaduhembe ikarangira hakaza ukwezi 2, 3, 4, 5, 6, 7 akabagiye gushira kandi turi gukora tumaze amezi 7 tudahembwa. Ahubwo icyabayeho kugira ngo umurenge ngo gutere imbere wafashe abantu kubafungira mu kagari ngo bishyura mitiweli, tutishyura mitiweli muturimo amafaranga ku yandi mafaranga twandikiye na Minaroc yanze kudusubiza, none dusubira mu burembetsi kugira abanza bancacara saa 9 za ninjoro kandi bamfite amafaranga 270 ngiye banze ngo baje kumfunganirirwa ku kagari Burira. Kubera igihe gishize ari kirekire badahabwa amafaranga bakoreye, aba baturage baravuga ko byabagizeho ingaruka nyinshi zijyanye n'imibereho, bakaba basaba ko bakwishyurwa amafaranga bakoreye kugira ngo bashobore kwivana mu rusobe rw'ibibazo barimo. Ni ukugira ngo
batubariza amafaranga gacu ubana nta na boda boda zo kujana ku ishuri natwe ubwacu turukuje hariya hirya ibugande twaje guca n'insuro twagira no mu mupaka bakadusubize ngo nimusubire mu Rwanda iwanyu ubu ngubu bari kuza kudufatira mu rugo mituweli ngo ni bamwe bakabajana ku kagari ubunje nuko baje nkihisha bakabafata bakabajana ngo nibatanga mituweli kandi leti turi mu mwenda abari yiza kudufata idufunge ibyo mwabitubariza icyifuzo cyacu nuko baduha amafaranga yacu uko twayakore kandi ntibayacagagure kuko turi mu imyenda kangari icyifuzo cyacu rero nuko baduhemba amafaranga yacu twakoreye bamara kuyaduhemba tukanatanga na mituweli twebaza no kuduhohotera mu mago badufata batwiriza badufunga ngo nidutange mituweli kandi tutagira ahantu twayikura kandi leta dufitiye amafaranga umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyanika hatuma Imana Concorde nawe yemeje ko aba baturage bamaze igihe kinini badahembwa gusa ngo iki kibazo bakivuganyeho n'ubuyobozi bw'akarere buvuga ko bitarenze icyumweru aba baturage bazaba bahawe amafaranga yabo nkuko mubivuze nibyo bamaze igihe kinini badahembwa ariko ni ikibazo kizwi andi amafaranga yo gushakishwa kuko no mu kanya amaze kuvugana n'umuyobozi w'akarere bambwiye yuko babirimo muri finance bari kwegeranya amapayiroro kuko hano barakora tugakarikoding imibyizi tukayohereza ku karere tukanyumvuganye n'umuyobozi w'akarere ambwiye yuko babirimo kuko mu cyumweru gitaha barabona message y'amafaranga yabo twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Burera buvuga kuri iki kibazo maze mu butumwa bugufi twahawe n'umuyobozi w'agateganyo w'aka karere bwana Nshimiyimana Jean Baptiste agira ati nibyo koko ntabwo barahembwa ku buryo ubona bibagora kuba bamaze igihe batarahembwa ariko turi gukora ubuvugizi ngo bahembwe vuba kandi bakomeze imirimo bafite amafaranga abaturage babarizwa mu byiciro by'abatishoboye ni bo bari barahawe akazi muri gahunda yo guhanga imirimo izwi nka job creation gusaba abaturage bakavuga ko ngo kuba bamaze amezi asa gatandatu bakora ariko badahembwa ngo byatumye ubuzima n'imibereho yabo bijya mu kaga kurushaho Gasto ni rembere BTN TV komeje nandi makuru twabateguriye reka tuyakomeze mu ntara y'amajyepfo umugabo w'imyaka 40 y'amavuko uyu witwaga aho rushakiye Vena yapfiriye muri gare abagenzi bategeramo imodoka mu karere ka Muhanga ubuyobozi bw'umurenge bwamenye ayo makuru buvuga ko yaravuye mu murenge wa Musambira mu karere ka Kamonyi mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri tariki ya 22 Kanama ashaka kwerekeza mu karere ka Ngororero umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamabuye Nshimiyimana Jean Claude yabwiye umuseke dukesha iyi nkuru ko bahamagaye mwishywa wa nyakwigendera witwa Tuyisenge bamubwira ko nyirarume arwaye ava mu karere ka Ngororero haje kumureba ageze wasanga yarembye igira inama yo kujya kumurwariza iwabo mu rugo ati bageze muri gare bategereje imodoka birangira hashizemo umwuka Gitifu avuga ko iby'urupfu rwaho rushakiye babimenyesheje abo mu muryango we bakaba bagiye kujyana umurambo we mu bitaro bya Kabgayi kugira ngo bawusuzume kuko abaganga aribo bemeza icyamwishe yagize ati twabanje kubimenyesha umugore we ndetse n'abi wabo batuye mu murenge wa Sovu uyu Tuyisenge mwishywa waho rushakiye Vena avuga ko urupfu rwa nyirarume rumutunguye kuko yatatse karwaye ku munsi weje ariko bidakomeye ati yafashwe n'indwara kuvuga biranga hazanza mukiye baramenyesha ubu nashaka kujya kumurwariza mu Ngororero kuko ni hakomoka aho rushakiye yakoraga akazi kubaje Musambira akabasize umugore n'abana bane ubwo umuseke wateguraga iyi nkuru murambo wa nyakwigendera urukiri muri gare gusa ubuyobozi bw'umurenge wa Nyamabuye bavuga ko hari iperereza ribi irimo gukora mbere y'uko imodoka y'umurenge igeze umurambo w'i Kabgayi Ikaze makuru avugwa hanze y'u Rwanda na makuru tugiye guhera mu majyaruguru ya Chad aho hari inyeshyamba ziri kotsa igitutu ubutegetsi bwa Perezida Mahamat Idriss Deby Itno zigize umutwe witwa CCMCR Perezida Itno aherutse kujya kuganira n'abasirikare b'abakorera mu gice ziriya nyeshyamba zikunze kwibasira abasaba gukomeza kuba maso bakaba biteguye kuburizamo igitero cyose bagabwaho
Refi ivuga ko hari undi mutwe witwa Fact na ushinja ubutegetsi bw'Injamina kuba gashoza ntambara nyuma yuko bugabyeho igitero cy'indege mu gacu genzura gaturiye ubutayu bwa Libya. Abayobozi bawo bahise batangaza ko iby'agahenge bari bamaze iminsi baratanze kugira ngo abaturiye aho imirwano yaberaga babone uko basubira mu buzima busanzwe ngo kaba gahagaritswe. Umunyamabanga mukuru w'uriya mutwe witwa Mahamat Bahir Bechir Kinji avuga ko bafite n'umugambi wo kuzihorera kuri kiriya gitero bagabweho. Avuga ko iby'ubutegetsi bw'Injamena buvuga by'uko bwabambuye igice cyegereye umupaka na Libya ari ibinyoma. Naho perezida Itino yabwiye abasirikare be ko badakwiye gukurwa umutima n'ibivugwa na bariya barwanyi, ahubwo ko inshingano zabo ari uguhagarara gitwari bakarinda ubusugire bwa Chad. Afrika y'Uburengerazuba niyo hagati ishyira amajyaruguru imaze iminsi ari isibaniro ry'ingabo za Leta ndetse n'inyeshyamba zigiye zitandukanye. Mari biracika Burkina Faso nuko Nigeri, Nigeria, Sudani, muri make hari igice kinini cy'Uburengerazuba bwa Afrika kiri mu mazabira. Umuryango w'Ubumwe bwa Afrika wananiwe guhosha ibyo byose kubera ko bishobora kuba bifite inkomoko iri ahantu bigoye ko bagera ngo babihoshereze. Naho inzego zishinzwe ubutabazi zikomeje ibikorwa byo gutabara abantu 8 barimo abana 6 baheze mu kamodoka kagendera ku migozi hejuru y'Imanga iherereye mu Burengerazuba bw'Amajyaruguru ya Pakistan. Abari muri ako kamodoka bari mu nzira bajya ku ishuri ubw'umwe mu migozi kagenderagaho wacikaga bitunguranye usiga banagana muri metero 274 hejuru y'ubutaka. Minisitiri w'intebe w'agateganyo muri Pakistan yategetse abashinzwe ubutabazi kwihutira kugera habereye impanuka. Inkuru dukesha BBC kabivuga ko kajugujugu za gisirikare zoherejwe ariko ntibiramenyekana niba ubutabazi bwakozwe cyangwa byananiranye. Abo bantu kari 8 bamaze amasaha imbere y'uko kajugujugu ya mbere bageraho. Abana bari muri ako kamodoka bakaba bari mu kigero cy'imyaka iri hagati y'icumi na 15. Nkuko bisanzwe makuru tuba twabateguye tubagezaho imwe mu byaranze uyu munsi mu mateka. None ku wa kabiri turi ku itariki ya 22 Kanama umwaka w'2023 ni umunsi wa 234 mu minsi igize umwaka, bivuze ko buri minsi 131 uyu mwaka ukagera ku musozo. Reka turebere hamwe bimwe mu byaranze uyu munsi mu mateka. Tariki ya 22 Kanama umwaka w'1642 nibwo mu Bwongereza habaye intambara ya mbere yahuje amoko yabarizwaga muri icyo gihugu. Tariki ya 22 Kanama umwaka w'1775 nibwo George III umwami w'Ubwongereza yatangaje ko intara za Amerika bari barigaruriye zatangiye kwigaragambya. Kuri iyi tariki umwaka w'1864 nibwo hasinywe amasezerano ya mbere i Geneve. Umuryango mpuzamahanga utabara imbabare Croix Rouge uvuga ko uvura imbabare nta kwita ku nkomoko yazo. Naho kuri 22 Kanama umwaka w'1910 nibwo Ubuyapani bwigaruriye Koreya yari ikiri igihugu kimwe. Komeje n'andi makuru twabateguriye. MTN Rwanda yatangiye kwambika imyambaro abatwara abagenzi kuri moto, aho kuri bavuga yuko aba bamotari bagiye kubona inyungu irimo. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaza Remingabo nziza. Ni kuri uyu wa kabiri nibwo MTN Rwanda yatangije igikorwa cyo kwambika abasanzwe batwara abagenzi kuri moto umwambaro uzwi nka jiri. Bamwe mu bo twaganiriye bavuga yuko uyu mwambaro uje ukenewe. Mu by'ukuri turishimira kuba twahawe umwambaro mushyashya. Twari dufite imyambaro itatu nogeye, icuya vuba, isaza vuba, atari myiza. Ariko uko bisa kose twabonye imyenda ya MTN imeze neza, nikoto imeze neza. Ndahamya nashidikanya ko mu minsi iraza tugiye kujya twambara neza, kandi twese tukaba dusa neza, dusa ari inifomu nk'abamotari. Twabyishimiye cyane. Tuyiboneye igihe byari bikenewe kugira ngo imyambaro iboneke, kuko buri wese wasanga gasukwe, ugasanga n'abagenzi ntibishimiye kudutega bitewe n'uko buri mumotari abasukwe. Ako tugiye kuba dusa twese, tuyibone igihe turabyishimiye. Usa nkaho bibaye umwanda bya byarashaje, ariko kuba bazanye imyambaro mishyashya turabyishimiye. Ikintu bigiye gukemura n'akavuyo karacika, kuko hari harimo abamotari benshi bakora nta byangombwa, ariko urumva nimba tubonye umwambaro ni umwenda w'akazi, urumva kandi kuwubona birasaba ibyangombwa.
ubwo batabifite n'ubundi batabacika none dukore kazi gafite gahunda nakavuye imyenda yari kenewe kuko umwambaro wa jire burya cyane ko duhinduye duhita duhindura imyitwarire tugahindura n'imibereho cyane cyane y'ikijyanye n'isuku umukozi muri MTN Rwanda asobanura inyungu aba batwara abagenzi kuri moto bagiye kuba babona usibye kwambara uyu mwambaro nitwa Philip Kakuru wa Mobile Money Core Products and Services urakoze cyane kibazo kiziwaje ni contract y'imyaka ibiri tuzakora utwambika abamotari umwambaro uzajya ubaranga niko azagira serivisi nyinshi azagenda abona uko akomeza gukoresha serivisi zitandukanye zacu naje mbahereza urugero kuri momo pe ashobora kwakira amafaranga ayo yose ari munsi y'amafaranga 2,400 ku buntu akabasha kuba yakwizigamira akaba yabona inyungu nuza kwiguriza ariko n'izindi serivisi tugenda tubahereza zikorana n'abakoranabushake cyangwa abapartners bacu batandukanye harimo nka Radiance n'abandi kugira ngo tubahereze serivisi zabafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi tubasha kwishyura asiranse ya moto yiwe aho dushobora kuba twamufasha tukabimwishyurira noneho akazi agenda yishyura buhoro buhoro so ni muri izo serivisi zitandukanye ni mu gihe kugeza kuri ubu ngubu abatwara abagenzi bose mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu bazashyikirizwa uyu mwambaro ndetse bakaba bazahabwa imyambaro ibiri kugira ngo barusheho kugira isuku Remi Ngabo Nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru nshimira Yves ari ku buhanga bw'ibyuma reka mbarekere komeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye mbibutsaho gahunda y'amakuru ku buryo burambuye ari ku isaha saa 3 z'umugoroba ntimuze gucekwa mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola ndabakunda.